turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Nyirasengimana Valentina wamenyekanye nka Dorimbogo yitabye Imana tariki ya 27 Nyakanga 2024 aguye mu bitaro bya Kibuye. Nyirasengimana Valentine yitabye Imana nyuma yo kugera mu bitaro abaganga bakagerageza kumuha ubufasha bw'ibanze ariko bikananirana. Nyakwigendera yari amaze igihe arwaye indwara zifata imyanya y'ubuhumekero. Mu minsi ishize yararwariye mu bitaro bya Kibogora i Nyamasheke, ahava bamuhaye transfer yo kujya kwivuriza mu bitaro bya Kibuye. Umukozi w'ibitaro bya Kibuye yatangaje ko Nyiransengiyumva yahageze kuri uyu wa 27 Nyakanga 2024 ameze nabi cyane. Abaganga bagerageza kumwitaho ariko birangira yitabye Imana. Ubwo yari mu bitaro bya Kibogora hari amajwi Nyirasengiyumva yagiye atangaza cyangwa amakuru yashyize hanze avuga ko yabanje kwivuriza mu mujyi wa Kigali ariko akabona bihenze cyane, biba ngombwa ko asubira mu rugo i Nyamasheke kuhivuriza. Icyo gihe yagize ati, nintagaruka i Kigali muzansabire imbabazi abo naba narahemukiye, kandi nintagaruka muzansezere neza. Akaba ari amagambo yatangaje ubwo yari akomerewe ndetse arembye cyane, ubona ko ababaye cyane kandi afite agahinda, ubona ko adafite icyizere cy'ubuzima. Avuga ngo nintagaruka i Kigali muzansabire imbabazi abo naba narahemukiye, kandi nintagaruka muzansezere neza. Nyiransengiyumva yiswe Dorimbogo biturutse ku ndirimbo yaririmbye aho inyikirizo yayo ivuga ati Dorimbogo, dore impara, dore imvubu. Yamenyekanye cyane kubera ibiganiro yakundaga gutanga kuri chaîne za YouTube zigiye zitandukanye. Abanyarwanda rero bakaba barashenguwe n'inkuru, ndetse ukabona yuko n'umuryango nyarwanda, yaba abanyarwanda yaba abadiaspora, bose bababajwe nuko Dorimbogo yitabye Imana. Akaba ari inkuru y'incamugongo kandi yababaje benshi. Mwakoze kubana natwe ku Isano TV show. Icyo twavuga ni ukumwifuriza ko Imana yamwakira mu bayo kandi igakomeza umuryango wiwe.